Sha, uzi ko twabwira Mucanyi tukaja kureba comedy za Gapine Comedy? Muhamagare. Mucanyi! Cyane kiri kunyasamaho ibiki? Umva sha, tuje kureba filime kwa Gapine Comedy. Wabo baguze televiziyo y'iromba. Ariko noneho nawe wansekeje, baguze televiziyo y'ikiromba kandi na papa we afite ikiromba. Wame ponyo iyo nivanga mu bintu bya famille, ariko nyine umunwa wari unyereye. None ka Gapine filime, none aje akina filime? Sha, none ntabwo uzi ko bitwa Gapine Comedy kuri TikTok? Wowe warasigaye, ntabyo uzi, ewe gawe. Ariko noneho sha, unteye amatsiko pe. Hari ubwo n'abandi bantu ubwo ntabwo bagize amatsiko ngo Gapine, ko umuntu witwaga, oya, ise afite ikiromba, umwana yitwa Gapine. None ubu sha nanjye ngize amatsiko pe. Reka nje kuri TikTok nandike Gapine Comedy, ndebe. Namwe mwandike Gapine Comedy. Nimwanga kubikora, wambe ntacyo nabatwara. Rero none uko ntinya ibintu by'ibigabo biba kuri TikTok ari nk'utwana natuvu, wambe ponyo. Gapine.